Atira, mana, atira. Atira, mana, atira. Atira, mana. Região Mirimozinha, ande. No bondire gana e tojue. No ande, atire, oh. Mano, urju corabirense quente. Mano, urju corabirense mnum pire. Bamba não ajuda o seu mori a coça a de lá. O aje ame. Twongere do basuhuze kandi tubifurize impagarike n'ubugingo nshuti bakunze mukurikira ibiganiro bya VIA TV. Wowe utarakora subscribe rero urimo uracikanwa nkuko nkunda kubivuga kuko ngira ngo ni kenshi dukora ibiganiro byiza cyane kandi tubikora tubibateguriye nta wundi dutegurira ni wowe nshuti akadasohoka. Cyane cyane wowe wakoze subscribe kuri channel yacu. VIA TV Vision in Or. Gendivani ngusabiye kugubwa neza ahuri hirya no hino ajya hatandukanye muri America. Ndasuhuza Didier. Didier umezute kuko njya mbona commentaires zawe uru mwana mwiza cyane ewana share zawe ewana likes ni ibintu nkunda twagiye kwa Emmy Habana. Emmy Habana nawe ngira ngo akurikije VIA TV mujya mubibona ntajya cyogora amashare yiwe comments zigeze zitandukanye Emmy Habana ewana imbere cyane twagiye ishyanga ryera nawe ni umuti wigurukira iki niki. Yes yes Gilbert nawe turagusuhuje commentaires zigeze zitandukanye uje ugenda uduha zituma tugira courage yo gukora ibyo bitandukanye abatumirwa batandukanye mu muduha abatumirwa batandukanye mu tusaba muzazane runaka na runaka bigenda bidukora ahantu urumva rero ibintu bikomeza kuba sawa cyane ko mugenda muduha ama commentaires agiye atandukanye bigatuma twishima tukagubwa neza birenze ibikenewe. Imana izi mpamvu Daniel umezute ahantu uri ndagira ngo wumve ubyibushye umeze neza. VIA TV turakuzirikana kuko commentaires zawe ziradushimisha, commentaires zawe zituma tuzamura amavuta adasanzwe. Musabe Imana Gilbert rwose nawe nagusuhuje imbere cyane. Hari umukobwa bita Blando wubahwe kabisa ewana tuba tugukurikiye ijana ku ijana commentaires duha ariko noneho ewana uwo bita Nikita Esther OG mushuti wa Cremi ewana izina ry'Imana noneho Esther ama commentaires yewe share ziwe Imana y'amahoro igibampera umugisha ndavuze ngo Imana y'amahoro igibibuka abingenzi Gonzague ewana ntegurirwa Fabien n'abandi bagiye batandukanye. Yes we ubuse mvuge ngo iki koko ko ahubwo hahiye koko umva turabashimiye ba Imabre ba Varense nzamwita umva turabashimira nonye mvuge ngo turabashimira MG muri France turakureba rwose MG umeze neza ku ishuri bimeze bite ewana izo share subscribe like na comment mudukoresha mudusharinga Imana ije ibishimira uko bwije nuko bukeye kandi dusaba n'utarakora subscribe ko ari gucikanwa uyu munsi nifuje ko nabashimira hafi ya mwese nabo nibagiwe ariko bazi ko baduha ama commentaires nimukomeze kandi umurimo mukora no umurimo ukomeye cyane Imana izaba wahembera no mu kiganiro gitaha tuzatubashimira cyane ngira ngo rero nubwa kabiri dutumira umutumirwa uryoshye umeze gutya mubona imbere y'amaso yanyu ya kamera ni nabatindiye nabateye amatsiko ngira ngo ntabwo ntinda we numuhanzi n'umuririmbyi muramumenyereye atangira akora mu ijwi uko abyumva uko umwuka w'Imana muyoboye niyerekwa afite monda guragate mubyeyi mawe diri muwe mbese nururago nari ngambiriye kumenirya mbehe ari kubwari nje umenya marira ndira dasanaya keza
Ataraje taruka hunga Hungiyon mi jugu jugu Mora minduru gishon Gwejon dewe konara muka Muka data Yo Regio mirimosi nyande Nubundire gana itojwe nuwa njachiriho Hari kwichongu isabira Maga henje kizongo ni Nagatonyanga kurukundo. Yes, nuko rero ngira ngo tukomeje ikiganiro cyacu hano kuri VIA TV. Uyu mukobwa mutoya ngira ngo mu muhogo akoramo akoramo kumva amaranga mutima raje akora muhogo kumva harandi mavuta akora muhogo kumva hari uburyo kinawo amaranga mutima gufashe hano nkuko mumubona twifuje kongera kumutumira ngo agaruke noneho hahire rimwe mukobwa mutoya tutarajya kuri cyane kwanza ibwire ungire wibutse bakurikije VIA TV ko bafana ufite ni benshi abagukunda ni benshi muri commentaire tujya tubibona Akurikiye VIA TV nitwa Ikunda Bahe Jose niyo mazina yanjye ababyeyi banyise Kuko na witonze utuje cyane bite byawe Uko nteye ariko Muri make kwitonda n'utuntu twawe Nundi nditonda Ubu ndiwikinye Oya nditonda baranze Oji nditonda Ugango Oji Nditonda ndi Oji kwitonda Para que já muito conhece? Nibgo já vou na ano vito. Não, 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 right, não, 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 Nesse não me cuande. Não é mal. Parar no Ikeko. A handa mas o te? Oh, senhor, nem nesse. É que tu garoto com mano, já. We, de mesa. É mano, já. Nem nem com a curirimba. Moramos em uma canta da chave cor. É a rindirimbo, zanjan da zandica. Aí não gostou, a mesa da zirimba. É tibura no cuja studio, na bjanza cor. Uzabikora bigeze hehe ko twari tukurikirana ku binyamakuru bigiye bitandukanye tugukurikirana donc kugira ngo natwe gatse tugushake byatewe naho rwakoze ibiganiro tubona impano yawe kuko na byari bigoye pe ariko Imana yadufasha turakubona mu byukuri ibintu by'umuziki ko mbona ubifite ubushobozi ufite ijwi ryiza cyane nkuko nanye mbivuga haraburi iki nabatera nkunga ubura ngusohora indirimbo nk'abandi igi hanze imwe ebyiri zingahe bimeze bite ubushobozi nyine urebye nicyo kintu umuntu aba abura kugira ngo abe yamenyekana nyine yasohora indirimbo ye ube wayumva ugutiye n'indirimbo ya kanaka ya Jose abatera nkunga nibo baba babura abatera nkunga nibo baba babura okay ngira ngo nabakurikiye VIA TV nzi neza ko harimo abantu bafite impuhwe urukundo n'umutima nama bashobora kuvuga bati iyi impano twayitera inkunga iyi impano twayisupportinga iyi impano muri commentaire mu byandike nimba yaterwa inkunga nimba yasupportingwa nange ubwanjye iyo nyumvishe mba numva hahiye ku urumva mukobwa mutoya
ndagira ngo nkubwire ko nanjye ubwanjye urabyumva neza uburyo buri kunkoma mba numva ntekereza ibintu bikomeye cyane so nkuko nanjye mba numva ntekereza kuri iyi mpano nawe wayitekerezaho kandi kindi nimba ukunda impano nyarwanda ukunda abahanzi nyarwanda n'abahanzikazi nyarwanda wa sharinga iyi video ikagera kure hashoboka ugatanga comment ukagira ibintu utubwira si impano bimeze bite voilà ni muri urwo rwego twakomeje udukubitira kandi karimbo kari ku mutima hello hello babu unanisikia nikueleze nayona ya dunia baba na wajua wasomo waliokosa ajira wajeame waliokata tamaa yatima wamekosa pa kukimbilia na wajua waganga wanaheshimika ila kujiganga wameshindwa na wajua madereva wanaaminika ila majali wameshindwa kuzuia baba na wajua matajiri waliokosa faraja baba tunaleta mizigo iliyotulemea yaliyotushindwa baba twakunyenyekeza kwa kuretea baba pokea pokea baba pokea pokea mana nyemerera nkomeze mubwire kuri byo bice nabonye nabonye abaganga benshi bakomeye ariko hari indwara zabananiye mbona benshi batunze ibya mirenge ariko imitima yabo itanyuzwe hari uwo nabonye nifuza kumera nka we ambwibye nyurwa n'ibyo mfite mana uburyo ukora birenze ubwenge mana uburyo ukora birenze imyumvire utubabarire utwakire utubabarire utwigarurire hakira mana akira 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 ibitunaniye akira imitima ikomeretse akira indwara zananiranye akira akira amasengesho yacu akira akira mana akira akira mana akira akira amasengesho yacu akira nyine numvaga n'ubundi dusa nka kora ari kumfasha akira amasengesho yacu akira akira ibitunaniye akira indwara zananiranye akira ibibazo bikomeye akira akira mana akira akira mana akira akira amasengesho yacu akira akira mana akira ibibazo bikomeye akira imitima ikomeretse akira indwara zananiranye akira akira amasengesho yacu akira akira mana akira akira mana akira ni VIA TV ngira ngo muri kubibona ntago byoroshye mukobwa mutoya reka twerekeze ku musozo ariko ugenda gira ngo ndashaka kugira ngo njyewe urabyumva indirimbo muri studio baguciye angahe banciye 60 amake 60
Okay. Njewe ndashaka kuza kujyana muri studio rero sasa. Bakakora indirimbo. Igasohoka urabyumva neza? Ewa nakurya bakunzi bawo ahantu hose bakubonye. Ha bakurebye kuri The Choice, ha bakurebye kuri VIA TV, ha bakurebye n'ahandi yenda bagiye unyura atandukanye. Mu bitera ubundi urimba muri korali cyangwa iririmbyemo? Nayiririmbyemo. Korona itaraza nibwo ije nibwo nayivemo ariko nshaka kwisubiramo. Ariko ejo uko uririmba ubundi ugira indirimbo zawe bwite? Yego zirahari. Ngewe rero ndereka nshyireho umusanzu, reka nshyireho itafari. Nge nshaka kuza kwishyura indirimbo muri studio. Ntabwo biri buranzike. Zabukoze cyane. Imana izagukubire kabiri ibyo uzabukoze. Nakwe inshuro nyinshi. Nanshye mbena risabira. Niko. Amasengesho. Original. Oya tugizanye ukuri, nshuti zanjye. Umuntu wese uzika kunda impano nyarwanda. Nafashe. Iyi ndirimbo ushobora kutagira ikintu utangaho. Ariko please share. Subscribe, like, comment. Okay, reka rero dusoze natwe twanzure kino kiganiro cyacu tubasaba kugubwa neza no kugira impagarike n'ubugingo. Kora subscribe, utarakora subscribe, like, share na comment. Murakoze cyane. Wagize wakatinze. Isoko y'amakuru acukumbuye.